nkongwa n'agakoko gashobora kwangiza ibihingwa by'ibigori byawe cyangwa se kagatuma binapfa burundu. Nkongwa zikura zihereye mu magi, zigakura zikavamo ibinyo kugeza bikuze bikaba nkongwa nyirizina. Ibinyo nibyo byangiza ibihingwa byawe. Hari uburyo bwinshi bwo kwirinda icyo cyorezo udakoresheje imiti mvaruganda. Uburyo bwiza bwo kuyirwanya ni ugukoresha uburyo bukomatanyije bwo kurwanya icyo cyorezo. Uburyo bwiza bwo kurinda igihingwa cyawe cy'ibigori ni ugupima ubukana bw'icyonnyi hakiri kare kandi ukanakirwanya hakiri kare mu gihe bikenewe. Mbere y'uko ibigori byawe bikura, ugomba gupima ubukana bw'ibyonnyi aho wahinze igihingwa cyawe hose kandi mu gihe bikenewe ukakirwanya ukoresheje imiti mvaruganda itagira ingaruka ku baturanyi bawe n'ibidukikije muri rusange. Muri ano mashusho avuga, turasobanura uko wapima ubukana bwa nkongwa ku buryo wafata ingamba zo kurinda ibihingwa byawe, ukirinda wowe ubwawe ndetse n'umuryango wawe. Kugira ngo upime ubukana bwa nkongwa, ugomba kureba mu murima wawe wose, ugasuzuma ibigori byawe, ureba niba nta bimenyetso byerekana ko nkongwa yabigezemo. Kubera ko ibinyo bikunda kugaragara mu ijoro, biragoye kubibona iyo ubishakashaka. Ibinyo ni byo byangiza igihingwa cyawe. Iyo bikiri bito, kubirwanya biroroha. Ibyana bikiva mu magi biba ari bito cyane, ku buryo bigora kubibona. Biba bifite milimetero imwe gusa y'uburebure. Niyo mpamvu usabwa kwitegereza cyane amababi yangiritse. Ikizabikubwira ni utudomo cyangwa se utudirishya ku mababi y'ibigori byawe. Ushobora kandi kubigirwa n'imyanda izanwa n'ibyonnyi. Iyo ibinyo bimaze gukura ku buryo bigaragara ku buryo bworoshye, biragoye cyane kubirwanya. Nanone kandi iyo ibigori bigeze mu gihe cy'uburumbuke bitangiye kuzana amatwi, urunyo rucukura mutwo. Iyo bigeze kuri icyo cyiciro biba bitagishoboka kurwanya iyo nkongwa. Ni ngombwa rero gutangira gushakisha icyo cyorezo mu maguru mashya mu murima wawe, ibigori byawe bigitunguka mu butaka. Ugomba gukomeza gupima ubukana bw'icyonnyi kugeza igihe ibihingwa byawe bikuze. Iyo bimaze gukura cyangwa bigeze mu gihe cy'uburumbuke, nubwo wabona inyo z'icyo cyonnyi nkongwa mu bigori byawe, nta byinshi wakora ngo ukize ibihingwa byawe. Niyo mpamvu gupima ubukana bwa nkongwa hakiri kare mu kudindiza imikurire y'ibihingwa byawe ari ingenzi cyane. Ntugomba gushakisha nkongwa mu murima wawe mu gihe ari umuntu wateye mu muti, kuko ibi byakwangiza ubuzima bwawe. Ugomba gukurikiza amabwiriza yabugenewe ku muti cyangwa inama wagiriwe n'ushinzwe kongera ubuso buhingwa ndetse n'inzobere ku birebana n'igihe kiza ugomba gusubira mu murima wawe. Mu gihe upima ubukana bw'icyonnyi, haba mu gihe ibihingwa byawe bikiri bito cyangwa byarakuze, ushobora kugendagenda mu murima nk'uwandika inyuguti ya W. Ubu buryo buzagufasha gutuma udasubira aho wagiye. Genda mu murima metero 5 uvuye muri buri nguni y'umurima. Ugomba kugenda usa nk'uwandika inyuguti ya W, uhagarara mu matsinda 5 atandukanye. Irinde imirongo irangiza umurima mu gihe uri guhitamo aho uhagarara. Muri ayo matsinda 5 wahisemo, ugomba gusuzuma hagati y'ibihingwa 10 na 20, ureba niba nta bimenyetso byerekana ko imyaka yawe yangijwe na nkongwa kirimbuzi. Andika umubare w'ibihingwa wasuzumye n'ibyo wasanze byarangiritse. Nyuma ukora utyo no mu yandi matsinda wahisemo. Ugomba kubikora mu matsinda yose uko ari 5 wahisemo mu murima wawe. Iyo ikigori kigikura, urunyo ruzavamo nkongwa rushobora kwangiza amababi y'ikigori, igatuma kizaho utudomo cyangwa se utudirishya. Ugomba kwandika umubare w'ibihingwa byangijwe na nkongwa muri ubwo buryo. Niba ubonye ko muri buri bihingwa 10, 2 muri byo byangiritse, vugana na agoronome wawe akugira inama niba ari ngombwa kurwanya icyonnyi mu bihingwa byawe. Mu gihe igihingwa kigondoye, suzuma amababi 3 cyangwa 4 arimo arava mu mugondoro. Ibimenyetso by'imigondoro yafashwe birimo utudirishya, utwobo ndetse n'umwanda. Icyo gihe urunyo rushobora kugaragara neza. Mu bihingwa hagati y'10 na 20 wasuzumye muri buri tsinda, andika umubare w'ibigaragara nk'aho byangiritse. Ugomba gushaka imigondoro, utwobo cyangwa utudirishya. Niba nibura muri buri bihingwa 10, 4 muri byo byarangiritse, gana agoronome wawe kugira inama niba kurwanya icyonnyi bikwiriye. Nkongwa ishobora kurwanywa ukoresheje uburyo bukomatanyije bwo kurwanya icyorezo. Agoronome wawe yakugira inama y'uburyo wakoresha. Muri ubwo buryo harimo nko gukoresha imiti itangiza ibidukikije kugira ngo ugabanye ubukana bw'udukoko kuri wowe no ku muryango wawe. Iyo igihingwa cyawe cyatangiye kuzana amatwi, biba bigoye ko warwanya nkongwa. Mu buryo bwo kwitegura neza, vugana n'inzobere mu gace kawe ku bijyanye na nkongwa yo muri icyo gihe.
Niba udasobanukiwe neza n'icyo wakora mu kurwanya icyorezo, egera agoronome wawe cyangwa inzobere bakugira inama ku buryo bukomatanyije bwo kurwanya icyorezo cya nkongwa. Zirikana upime ubukana bwa nkongwa hakiri kare kandi unakoresha uburyo bukomatanyije bwo kuyirwanya.